Fasheho agapando, yamwifurije umunsi w'amavuko mwiza. Buda afite umwana mukuru yabyaye hakiri kare, abanza hakuno ku bucinya n'umukobwa we. Beautiful. Mana, mufite umwana mwiza. Try again. Ese namwe mwakongeye basi mukareba ko mwatwita? Wapi musa, umugabo yararambiwe. Sasa mugenzi muka Beya umwe twatangiye avuga ko afite umwana, batwite umwana w'umukobwa Sara. Years. Ubanza inda yabo yaravuyemo, n'ubu ntabwo barabyara. Imana, njye rwose ntabwo tutagize, ariko byaranze. Twanyweye na ya miti yose baturangiye ngo yongere akanyabukobwa, byaranze. Ricky didn't tell them? Sasa ahangaha bisa nkaho Ricky tuzi nka Buda agiye gusezera mu kazi. Excuse me. Abana bose ntabyo bari bazi. Umugore yaje hafi y'umugabo we. Buda agiye kuva mu kijobu, ariko ntabwo abwiye bagenzi be ko agiye kuba yabasezera, asezera ikipe ya Seru Team 6. Ngaho reka nze mbanze mbateguze, mbabwize ukuri, babimenye kabisa, babwira hakiri kare, ntuzabatungure bagenzi bawe babone ugiye utasezeye. Yaje hafi ya Koruda na mugenzi wabo Beya tuzi nka Joseph. Yeah, you go through that pretty. Abanza bagezeho inkuru yuko agiye kuva mu ikipe. Just say this, okay? Mwihangane rwose, ngiye kubivuga gusa, ngiye mvuye mu ikipe ya mu out. Everybody. I'm Serious. not accepted it. Rwose njye nasezeye. Can't afford the tuition on my E8 paycheck. Cyane ko umwana agiye kugira ngo yige segonderi kandi yige umushuri yakunze mbere hose, ntabwo yaryiga, amafaranga mpembwa ntabwo yabasha kumwishyura minerval. It's time, Bear. Icyo gihe rwose mvemo. Better than you guys ready to roll. Ndetse namwe asigaye mwisigaze mwenyine mwirwaneho. Njye ndashaje, kanjye gucunga umuryango wanjye ngube hafi. Keneye abana be bige, ifaranga abona mu kazi ka gisirikare ntabwo ryatuma umuryango bigenda nk'uko abyifuza. What is going on? Kumbanga muri Afurika, muri Nigeria. Your new school. Hano haje Petra wants to give back. abanyifaranga ryabo ni abazungu. Economic investments, but here, with the Baje ahangaha guteza imbere icyaro, kuvugurura icyaro. Yeah, when I Ibi ntabwo ari byo. offer and I Ibyo twumvikanye, nta kuza ahangaha ku ishuri ryacu ngo muhagere. No public Nemeye offer yanyu gusa, ngo nemeye ko mufite kuza ahangaha. be here. Can't you? Murabizi ahangaha, murebe byonyine ukuntu handitse, ntabwo mufite kuza muri abazungu. We'll be Murebe za graffitis, hari ukuntu hashushanyije. colleagues is here to Ntabwo turi butinde, dukeneye dufate ifoto y'urwibutso Safe. ko twateye inkunga kino cyaro. Ifoto yonyine irahagije. Give us a look around. We can. Rimwe umuntu azanga agasanga ifoto y'abana b'imfubyi, abana batashye bafotoreye n'iki. Can we get some Ni nk'ibi ngibi do. I'll get them. Well, no. You, oh, Umve, ibi ntabwo byo rwose, mvanga mugende.